Indwara y'urukundo cyangwa maladie d'amour mu rurimi rw'Igifaransa. Ni indwara nk'izindi zose, ariko iyi ndwara yo itangirana ibimenyetso bitagaragara inyuma, biherekezwa n'ibimenyetso bigaragara inyuma. Iyi ngiyi ni Natera TV Show. Njyewe nitwa Nzamurambo Jean de Dieu. Menya byinshi ku ndwara y'urukundo, maladie d'amour. Ndakwibutsa, niba utarakanda subscribe, uyikande utazacikanwa n'inkuru zacu z'ubutaha. Indwara y'urukundo iterwa n'iki? Iyi ndwara iterwa n'uko umuntu aba afite urukundo rwinshi, ariko umukunzi we akaba atamuri hafi. Bikunda kubaho nk'iyo umukunzi wawe agiye kure yawe, akamara igihe mutabonana, kandi mu minsi yo gutandukana urukundo rwanyu rwari rushyushye. Iyi ndwara kandi umuntu ashobora kuyirwara igihe atandukanye n'umukunzi we kandi yari akimukunze, cyangwa agakunda umuntu atagukunda, cyangwa akamukunda yikundira abandi, wowe atakwiyumvamo, cyangwa agakunda umuntu ariko we atazi ko umukunda. Ese ibimenyetso by'indwara ni iyihe? Ibimenyetso by'indwara harimo kurwara umutwe, kubabara mu nda, gucibwamo, kudashaka kurya, kugira ibicurane kandi atari usanzwe uyirwaye, isesemi, ndetse akenshi usanga umuntu urwaye indwara nta muntu ashaka kuvugisha, cyangwa ugasanga aririza nta mpamvu. Bimwe mu bishobora gufasha umuntu urwaye indwara y'urukundo: ibyafasha urwaye iyi ndwara ni ukunywa amazi menshi, kuko bifasha umuntu urwaye amour, dore ko aba ari gutekereza cyane. Ikindi cyamufasha ni ukwirindwa kunywa inzoga cyangwa itabi, gukora siporo wibanda ku mikino ukunda cyangwa usanzwe ukina, kuryama ukaruhuka bihagije, kandi ukagerageza guhora uryamira igihe kimwe no kubyukira igihe kimwe. Niba iyo ndwara warayitewe n'uko umukunzi wawe akuri kure, kumuhamagara, kumwandikira ubutumwa uko umutekereje, ukamubwira ibyiyumvo byawe byose byagufasha. Kuganira n'inshuti zawe zisanzwe, ukagerageza gusabana n'abantu birafasha. Gukomeza kwigunga wenyine bigutera gutekereza umukunzi cyane, bikakongerera uburwayi. Gusenga Imana birafasha cyane ku bakristo. Hari benshi batekereza ko umukristo atarwara iyi ndwara. Mbese umukristo ashobora kurwara indwara y'urukundo? Nkwibutsa yuko iyi ni Natera TV Show, niho honyine wasanga ibiganiro bitandukanye. Abakristu benshi bavuga ko nta mukristu ushobora kurwara amour, ndetse benshi bavuga ko ari abadayimoni. None se koko kurwara amour ni abadayimoni? Nta mukristu ushobora kuyirwara. Indwara y'urukundo umuntu wese ashobora kuyirwara, kuko nta muntu udakunda, kandi abadayimoni n'urukundo biratandukanye. Ariko iyo bigeze igihe umuntu arwara akaba yahera mu buriri cyangwa akajya mu bitaro ari umukristu, uwo muntu aba ari mu gihe cy'intege nke mu mwuka, kuko iyo ari mu mwuka ibintu byose arabitegeka bikemera. Ariko kuvuga ko ari abadayimoni byo si byo. Kugeza ubu, uretse abantu bagiye barwara iyi ndwara bagakira cyangwa abiyahura, ubushakashatsi ntibugaragaza niba hari umuntu waba warishwe n'iyi ndwara y'urukundo atiyahuye. Iyi ngiyi ni Natira TV Show. Niba ushaka ibindi biganiro, twandikire muri comment utubwire icyo tuzakugezaho ubutaha.